Ibihe byiza kuri mwese abakurikiye televiziyo y'u Rwanda. Uyu ni umwanya w'amakuru, muri kumwe na Leonce Kanzayire ndetse na Fidel Irizabimbuto. Reka duhere mu makuru ajyanye na politike, aho kuri iki cyumweru Perezida wa Repubulika Paul Kagame yakiriye mu biro bye muri Village Urugwiro Perezida wa Guinea-Bissau Omaro Sissoko Embalo. Abakuru b'ibihugu byombi bakaba baganiriye ku mubano w'ibihugu byombi ndetse no ku mutekano mu karere. Perezida Omaro Sissoko Embalo kuri ubu akaba ari we uyoboye umuryango w'ubukungu bw'ibihugu bya Afurika y'Uburengerazuba CEDEAO. Tukomeza aya makuru tubabwira ko Perezida wa Repubulika Paul Kagame asaba Abanyarwanda muri rusange ndetse n'abayobozi by'umwihariko kwitondera amahitamo bakora uyu munsi kuko ari agena hazaza h'igihugu. Umukuru w'igihugu bakaba yabigarutseho mu gitaramo gisoza ihuriro rya 15 ry'umuryango Unity Club Intwara Rumuri. Ibindi kuri inkuru reka tubigezweho na Divin Uwayo. Ni ihuriro ribaye mu gihe u Rwanda rwishimira intambwe imaze guterwa mu kubaka no gushimangira ubumwe n'ubudaheranwa by'Abanyarwanda, ndetse Perezida Paul Kagame akaba yemeza ko umuryango Unity Club Intwara Rumuri ari indorerwamo y'umuryango nyarwanda muri iki gihe. Ikiranga umuntu, ikiranga umuryango, hari ikiranga igihugu, bifitanye isano. Umuryango wa Unity Club rero ni umuryango uranga igihugu, umuryango wakuze uvuye ku muntu umwe, ntabwo bikiri umuntu umwe, ntabwo bikiri umuryango w'umuntu umwe. Ni umuryango w'abanyagihugu, cyane cyane mu buryo bw'imitekerereze, mu buryo bw'imyumvire, bw'imibereho, bitanga icyerekezo ndetse kiyobora byinshi mu gihugu cyacu. Kamere n'umuco ni wo musingi w'imiryango, ni wo musingi w'ibihugu. Icyakora ku rundi ruhande, Perezida Kagame avuga ko ibimaze kugerwaho byasabye gufata ibyemezo bidasanzwe mu bihe bigoye. Aha yatanze ingero zirimo n'aho muri guverinoma ya mbere yagiyeho nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, bamwe mu bayobozi bacuze umugambi wo kubiba amacakubiri mu muryango FPR Inkotanyi no mu banyapolitike bose muri rusange, bitwaje ishyaka rya kera ryitwaga Runari. Kabinete irashyuha abantu babanza kuko Runari tugomba, hari ibyayo tugomba kuyiha. Ariko ubwo plan yari ukuzana confusion muri cabinet ndetse no mu dehoro. Ubwo harimo abantu bavuga ariko ya RPF tuzayikira, ariko buri gishobora kubisenya nuko twayishyiramo amacakubiri tukateranya abantu. Ubwo niyo yari plan. Ndabona ariko Kanyari ni cynicism mu cabinet mwazanye, you just being cynical muri abantu ba. Ubu inzira turimo yo kuva muri aya mateka mabi no kugira ngo dutere mwadushubije inyuma imyaka iyi yose na politiki yayo, ubu niho mwagiye. Twicare tubatega amatwi dukurikize ibyo muriho mutubwira. Nubona yewe ntabwo nakwemera ko amaraso yamenetse y'abantu barwanyi turahamba bishwe muri mateka mabi, ntituranabamenya. Abanyarwanda barashize n'abarwanaga nabo abenshi babiguyemo, twe turi aha ngaha twasagutse ku mahirwe, tugiye kwicara aha mujyaho mutobange igihugu, mutobange abantu, mutobange. Nawe niba mushaka indi ntambara, we are going to fight it. You cannot do it. Ndabwira nti si, ndababwira kuko yewe nari vice president icyo gihe, nari umukuru w'ingabo, nayo nkwiye no kuba nceceka. Ubundi
bigaragara ko ngomba kuba ntarubashye inama cyangwa warunyoboye iki gihe ariko kubera ubuzima bw'igihugu bwacu bw'abakiriho kubera ikibi cyagombaga guhinduka aho ngaho nta kundi byagombaga kugenda Perezida Paul Kagame yagaragaje ko amahitamo nyayo mu gihe nyacyo ari ingirakamaro ku muntu ku giti cye umuryango n'igihugu muri rusange ni ukuvuga rero ngo iteka abantu bagira amahitamo buri gihe buri mwaka buri myaka itatu buri itanu buri cumi buri y'ubuzima bwacu twese tugira ibyo duhura nabyo bikujegezwa bigatuma uvuga utari ku ibi nahangana nabyo nte nabinyuramo nte ndetse bitari ibyo gusa nkigirira akamaro ariko nkaba nakabagirira n'umuryango cyangwa n'abandi mu buzima bw'amahitamo iteka mba guhitamo nicyo rero iteka kenshi mbwira abantu uburyo bwiza bwo guhitamo ntabwo ari ugutegereza ukubwira ukubaza wowe uribaza urivugisha you have a conversation with yourself iteka hora upima wipima nk'umuntu waba yipima temperature apima umuriro we ukuntu umeze cyangwa ati pima umutima we ukuntu utera uripima kandi wipima nibwo umenya ukuri Ihuriro rya 15 ry'umuryango Unity Club Intwara Rumuri ryafashe ibyemezo ngira 8 bigiye kunozwa neza kugira ngo gahunda ya Ndi Umunyarwanda ikomeze kuba igitekerezo ngenga cy'ukubaho kw'abanyarwanda umuryango Unity Club washinzwe na Madame Jeannette Kagame ukaba ugizwe n'abari muri guverinema abayihozemo ndetse n'abo bashakanye Tukomeza amakuru mu karere ka Gatsibo aho bamwe mu baturage bo muri ako karere mu murenge wa Remera basaba ko ibikorwa by'ubucukuzi bakoraga byasubukurwa kuko ngo hashize hafi imyaka ibiri byarahagaze ubuyobozi bw'aka karere ka Gatsibo bukaba buvuga ko abakoraga ubucukuzi muri ako gace bahagaritswe kuri ubu ngo harimo gukorwa isuzuma kugira ngo harebwe ko ibyo basabwaga babyujuje hanyuma bashobore gusubukura ibikorwa byabo inkuru irambuye na Arinatwe Josue Bamwe mu baturage bakoraga ibikorwa by'ubucukuzi bwa Gasegereti bavuga ko byari bibafatiye runini basobanura ko ubwo bucukuzi ari bwo bakesha kuba batuye heza abandi ngo byabafashije kubona amatungo boroye abantu basanze hacukurwaga ayo mabuye y'agaciro mu kagari ka Kigabiro amabuye nayo yakozemo y'ubucukuzi bwa Gasegereti bikoramo igihe kirekire nyuma bigeze aho birahagarara nakuyemo ibintu byinshi bitandukanye maje kujya mu byanye n'amabuye nza kubonamo amafaranga inzu ndanyikora amasuku inzu yangira pavomier ifite na parafu igezweho ya triplegisi urumva ko ayo mabuye hari icyo nayakuyemo hari icyo yaratumariye twabyazaga umusaruro aya mabuye y'agaciro mu byukuri twaguzemo amatungo ya mabuye yari agifite agaciro kandi na kampani ziyacukuza zadufataga neza mu byukuri kuri ubu ariko ibyo bikorwa by'ubucukuzi ngo bimaze hafi imyaka ibiri byarahagaze ibyo bikaba byarabakomye mu nkokora mu bijyanye n'iterambere ryabo aho akaba ariho bahera basaba ko ibyo bikorwa byasubukurwa ngaruka rero zirahari nyinshi cyane hari kijyanye wenda na mituweli kujya umuntu abone mituweli ni uburyo bwo kwiyeranja nk'ayo mabuye hari icyo yadufashaga babaga bavuze bati mituweli ufite aho ituye akura ikijyanye n'abafite n'abana ku ishuri abana kubabona minerivare nk'abafite abana biga nko muri secondaire birimo biragorana bifuza ko badufungurira hanyuma abantu nk'uko twakoraga aya mabuye
tukongera tugasubira mu murongo neza abantu bakabasha kwiteza imbere nk'uko byari bimeze. Umuyobozi w'ishami rishinzwe ubuhinzi n'umutungo kamere mu karere ka Gatsibo Dr. Nsigaye Ernest avuga ko kampani yakoreraga muri ako gace yitwa Runa yahagaritswe, ariko ngo ikigo cy'igihugu gishinzwe mine, peteroli na gaze cyatangiye gukora isuzuma kugira ngo harebwe ko ibyo kampani yasabwaga yabyujuje hanyuma ikomorerwa. Kugira ngo iyo kampani bita Runa ikorera mu murenge wa Birumvikana wa Remera, akongera n'umurenge wa Rugarama, akaba n'igice cy'umurenge wa Rwimbogo, kugira ngo nabo bakomorerwe bakore mu buryo bwemewe. Numva rwose usuzumye buri mu kigo cya RMB, kandi numva rwose biri mu nzira kugira ngo bitungane iyo kampani bita Runa yatukora mu buryo butemewe, nayo njya ikomorerwe noneho abaturage bakoranaga nayo bongera bakomorerwe. Kugeza ubu mu karere ka Gatsibo hari kampani esheshatu z'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Kampani enye zicukura ku buryo bwemewe, imwe yatangiye gucukura mu buryo bw'ubushakashatsi, hakaba niyo yitwa Runa yahagaritswe kubera ibyangombwa bimwe na bimwe itari yujuje. Ari natwe Josue, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Gatsibo. Naho abatuye mu murenge wa Gihango ni mu karere ka Rutsiro bo barishimira amashanyarazi begerejwe, bakabavuga ko bavuye mu mwijima ndetse kuri ubu bakaba yabyaza umusaruro bakora ibikorwa bitandukanye by'iterambere nk'uko tubwirwa na Fred Ruterana. Mu ngo z'abatuye mu kagari ka Bugina nta gihe kinini kirashira babonye amashanyarazi. None ubu twahaguze na za ampuri, tusigaye twumva umuziki, mbese nyine nta turanezerewe muri make. Niwacici. Umuriro niwacici. Ampuri niwareba abana ubu ngubu ufunguye gutya gake. Wakwirebera ukuntu wabyina umuziki. Bakurikije imiterere y'aho batuye mu misozi, icyizere cyo kubona amashanyarazi cyari kigeze ku mashyi. Ariko kuri ubu babonye ko bishoboka, akanyamuneza ni kose. Urugo rero nabwo ubu kera twayidaga umuntu azunguza igiti kiriho igishirira, ariko ubu ntibikibaho. Ubu ngubu ntagenda agakanda ku gikuta nta kibazo rwose hakabona. Ku buryo njyewe ngo ikintu nagezeho nk'ubu mfite imbabura ikoreshwa n'umuriro, ku buryo guteka ni iminota, mbese umuriro muri make rwose waduteje imbere. Ni amashanyarazi amaze kugira uruhare mu guhindura ubuzima bw'abakorera muri santere y'ubucuruzi ya Bugina, aho bamwe bamaze kugura insyo zibeta. Ariko ubu ngubu turi gucaginga mu ngo, tugasekura agasombe tukagacisha mu mashini, tukabona agasombe ku gihe katatuvunnye, ndetse no kuyishesha amasaka yaba imbetezi yaba iki, ibyo byose tubona ari iterambere twabonye. Umuyobozi w'akarere ka Rutsiro Murekatete Trifose avuga ko bakomeje kwegereza amashanyarazi abaturage ku buryo kimwe n'ahandi mu tundi turere, nk'uko ari intego igihugu cyihaye. Mu mwaka utaha wa 2023-2024 abanyarwanda bose bazaba bafite amashanyarazi. Cyane cyane ko ubu ngubu twakoranye na REG tubiganiraho, ndetse n'abakozi babo baraje ubu batangiye kujya mu mirenge bamanje kwidentifiya ahantu tujye dufite mu karere hatari umuriro na hahandi hari umuriro udahagije, kuko hari naho twari dufite umuriro aho abaturage bavuga ati nubwo tuwufite mu by'ukuri ntacyo udufasha, ariko aho hose barahasubiye kugira ngo bahabwe umuriro ufite imbaraga. Ariko nta nubwo ari nubwo buryo bwonyine bukoreshwa, hari n'imirasire. Ku byo twumva mu by'ukuri uyu mwaka turimo tuzagira muri 2024 abaturage ba Rutsiro nta kibazo cy'umuriro bafite. Muri Rutsiro umubare w'abagerwaho n'amashanyarazi kuri ubu ugeze ku baturage 68%. Imirimo yo gukwirakwiza amashanyarazi muri Rutsiro nubwo iri hose mu mirenge, ariko umwihariko uri mu mirenge ya Kigeyo na Mukura, aho hari ibikorwa byo gupima ahazanyuzwa imiyoboro mishya. Fred Ruterana mu karere ka Rutsiro. Tuve muri Rutsiro tuze mu karere ka Bugesera, aho abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bo muri ako karere basoje urugendo rw'isanamitima bari bamazemo iminsi. Bakaba bavuga ko uru rugendo rwabafashije kugera ku budaheranwa ndetse no kurushaho kugira imibereho myiza. Ni inkuru ya Benjamin niyo kwizerwa. Imyaka itatu bamaze bari kumwe bagirana inama mu rugendo rw'isanamitima n'ubudaheranwa, bemeza ko yabaye imyaka yo kongera kuvuka bwa kabiri nk'uko byemezwa na Munyankore Jean Baptiste ndetse na Mururunkwere Agnese. Kunyuganira kwabo kwamvanye mu bwigunge utuma ngenda nkura n'abandi, ituma abo bana tuganira baradukansoringa uko twari tumeze, nta n'uwari ushoboye kwitekerereza. Gusa twanejejwe n'abo bana baje badusanga
batubwira bati muhumure turi kumwe. Mukandori Caroline wavuga ko kumara umwanya yicaye cyangwa aryamye wenyine byatumaga ajya kure mu bitekerezo bikaba byanamuviramo uburwayi, akemeza ko kubabonye aya matungo magufi agiye kuyitaho akamubyarira umusaruro. Ariko bose nshaka kuryama nta iriya nkoko amazi, sushaka kuryama ntayikuburiye, sushaka kuryama ntayigaburiye, kuko nzi ko nangejo izangaburira izatera amage. Nitera amage 10 nshobora kurya 5 andi 5 nkayagurisha. Umuyobozi wa GIRG Nkuranga Jean Pierre yemeza ko kuba igihugu cyarabahaye amahirwe yo kwiga bakarangiza, kuri ubu bakaba bafite umutekano ari umwanya mwiza wo gusubira inyuma, nabo bakagira icyo bakora kubabareze bakabaherekeza mu zabukuru zabo. Ikomere umuntu abafite ni byinshi, niyo mpamvu twubaka umushinga nk'uyu nguyu uza ugahita uhindura ubuzima bw'umuntu. Tukatuvuga tuti iminsi iri imbere izaba myiza, tugeza kubaka ubufasha burambye uzaramba ku muntu. Ntabwo wamuha amafaranga, ahubwo wamuha ubushobozi akabasha kwikorera amafaranga. Umushinga nyunganira ku bufatanye na GIRG n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye batanze inkoko 950 kuri aba babyeyi ku miryango 95. Buri muryango wahawe inkoko 10 zishobora gutangira gutera nyuma y'ukwezi ku buryo imwe izagitera igira imwe ku munsi. Abahawe izi nkoko bavuga ko bigiye kubafasha mu bikorwa bitandukanye birimo no kubona amafaranga y'ubwisungane mu kwivuza, ejo heza ndetse no mu iterambere ryabo. Benjamin yo kwizerwa mu karere ka Bugesera. Twerekeza no mu karere ka Nyanza, aho abivuriza mu kigo nderabuzima cya Nyanza giherereye mu mujyi wa Nyanza basaba ko hakongerwa abakozi bita ku barwayi, kuko ngo muri icyo kigo nderabuzima batinda guhabwa serivisi bikabagiraho ingaruka zitandukanye. N'inkuru ya Karisa Evariste. Muri iki kigo nderabuzima cya Nyanza, mu barwayi tuhasanze baje kwivuza muri serivisi zinyuranye, hari abahageze saa moya bagitegereje umuganga uza kubafasha bataramubona. Bavuga ko hari gahunda zindi baje bateganya kujyamo, ariko ngo aho bigeze barabona zamaze gupfa. Niba bari bampaye randevu ya saa 2 ko ngomba kuba nageze hano, nazubahirije na saa moya na 50 nari ndaha, ubu zibaye saa 3. Bivuze ngo gahunda yapfuye kugera aka kanya nshobora kuribuze kuva saa 5. Nibi bya mbere ntuzi bidatunganye, bisobanuye ko ubwo saa 5 zishobora kuba zagera hafi aho ngaho. Njye bari bunyakirirwe nibava mu kandi kazi kandi kuko bakarimo babaranyakira. Uku kutabonera serivisi ku gihe bigaragazwa n'abarwayi, impamvu yabyo inagaragazwa n'umwe mu baforomo ukorera muri iki kigo nderabuzima cya Nyanza, Uwamahoro Vestine, ubangikanya serivisi yita ku bafite ubwandu bwa sida na serivisi ya maternite. Birastresa kuba wari utangiye yenda nk'iwanjye muri serivisi ya ARV, haraba hari abantu bafite ibibazo byinshi. Nimba ntangiye counseling ni nk'urugero, nari ndi gukanseringa umuntu ufite ikibazo kandi nanone hagahita haza umubyeyi bakambwira bati haguruka ugende muri maternity, nabwo birihutirwa. Urumva wa wundi mba ncikije ikiganiro aho twari tugereje. Ubufasha ntiburi bugende neza kuri uwo ngo nari natangiye. Noneho ngahita kandi njya gufasha hare. Kugaruka nawe nkongera gutangirana na wa wundi, hari n'igihe nawe abona yenda ari mu gutakaza igihe ari biri mu kumutinda, ari gutinda kandi yenda afite ibindi yakagombye gukora, hakabigiye nawe ahita akupira hahandi cya kiganiro cye ntakomeze kugitanga nk'uko byari bikwiriye. Urumva ubufasha ntabwo bujyana neza. Umuyobozi wungirije w'ikigo nderabuzima cya Nyanza Nyiragiciro Esperance asaba inzego bireba kubafasha aho abakozi babura bakuzuzwa. Ubwo urumva abahari bahagarara mu mwanya w'abandi bakagombye kuba bahari badahari, mu gihe wenda aho wakagombye gukora ukora naha babiri urumwe cyangwa se naha batatu bibaye ngombwa, cyane ko hari n'igihe biba ngombwa ko hari n'uwabyaye ajya mu kiruhuko cya maternite, icyo gihe akazi karakomeza kuko nta n'umusimbura uburimo. Umuyobozi w'akarere ka Nyanza Ntazinda Erasme avuga ko barimo gukorana na Minisiteri y'Ubuzima kugira ngo abakozi babura bashyirwe mu myanya. Abo dushyiraho nk'akarere n'abize segonderi gusa, rero turacyafite n'ikibazo cy'uko ntabari ku isoko rokiritoma. Twaregereje ko ntabari ku isoko turacyashakisha aho baboneka. Twagerageje no kuvugana na Minisiteri ngo turebe ko hari abo batubona, ariko ntabwo bapfa kuboneka. Gusa abize kaminuza bo
minisiteri irimo iragenda badushyira mu myanya kandi hasigaye abagera ku 10 gusa abandi n'abasi nibamara kugeramo ubwo nabo tuzere ko hari icyo bizagaragara. Mu karere ka Nyanza hose mu bigo nderabuzima habura abaforomo bo ku rwego rwa A1 cyangwa A0 barindwi, abalaborante bo kuri uru rwego batatu, ababyaza bo kuri uru rwego babiri, abaforomo bo ku rwego rwa A245 n'abalaborante bo kuri uru rwego 25. Karisa Evariste mu karere ka Nyanza. Tukivuga kuri serivisi z'ubuzima kandi ibigo nderabuzima 27 mu bisaga 500 biri mu Rwanda nibyo bimaze kuvugururwa mu myaka 5 ishize kugira ngo bikurikize ibipimo mpuzamahanga birebana no korohereza abafite ubumuga ndetse n'abafite intege nke kubona serivisi zo kwa muganga. Reka ibindi kuri inkuru tubigezweho na Bonaventure Cyubahiro. Mu misozi ya Rambura mu karere ka Nyabihu ni hamwe mu hubatsi ikigondera buzima giherutse kuvugururwa hakurikijwe ipimo mpuzamahanga bisaba ko ahatangirwa serivisi hashyirwa inzira z'abafite ubumuga n'abanyantege nke. Mbere y'uko kivugururwa abafite ubumuga byasabaga ko baterurwa kugira ngo babashe kubona serivisi nk'uko umuyobozi w'iki kigondera buzima abisobanura. Ku kibazo kijyanye n'abamugaye cyari ikibazo cy'ingorabahizi kuko umubyeyi wazaga wenda ashaka kugana serivisi ya maternité byari bigoranye kugira ngo bahamugeze byabaga gusindagiza murumva namwe umubyeyi uri kunda uje kubyara ukuntu hari hahanamye cyane kandi ari amayisikariye y'amabuye byari ibintu bikomeye kandi bibabaje biteye n'impungenge. Hanyuma abandi nabo bamugaye byabaga ikibazo yaba aje muri izi serivisi bikaba ikibazo bikaba nko gutabaza kugira ngo tuje tumufashe bikaba ngombwa ko tumuterura. Iki kibazo cyari Rambura ni nacyo cyari ku kigondera buzima cya Kabusunzu hano mu mujyi wa Kigali. Kubwimana Claveri wagize ikibazo cya stroke bikamuviramo kumugara aravuga ku mbogamizi bahuraga nazo. Byaga bigoye yasabaga ko munagenda dutebe nk'ubu intare mu kagari bisaba kuntebe ariko ndagenda n'igare rikinjira mu biro neza ku buryo nta kibazo ngira. Kuvugurura amavuriro bikorwa n'umushinga uterwa inkunga n'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe kurwanya indwara z'ibyorezo. Ariko si ibyo bipimo mpuzamahanga asabwa kuzuza ni bihe? Alex Uyisaba umwe mu bakozi babikurikirana arabisobanura. Aho mpagaze muri kureba akantu tukita landing area. Aha ngaha ni muri metero 10 uri metero 10 kaba karimo gafasha iki? Ni ukuvuga ngo niba uri mu kagare ari kugenda inzira aza hano yageze muri metero 10 asa nk'uruhukaho yakomeza urugendo aha ngaha hagaze ntasubira inyuma ntanagenda imbere. Hanyuma akantu k'umuhondo nako ni yellow line cyangwa se tactile flow gafasha wa muntu utabona kugenda akoresha ya white cane akumva inzira ishobora kumufasha kugera kuri serivisi. U Rwanda rwihaye intego y'uko bitarenze mu mwaka wa 2030 ibigo nderabuzima bya leta byose bizaba bifite ibikorwa remezo byubahirije ibipimo mpuzamahanga. François Xavier Karangwa uyoboye urugaga rw'imiryango y'abafite ubumuga mu kurwanya virusi itera sida no guteza imbere ubuzima EPHRS ari narwo rwubatse aya mavuriro agaragaza ko hakenewe abandi bafatanyabikorwa kugira ngo ibi bigerweho. Tumaze gukora amavuriro 27 mu gihugu hose kandi dufite intego yo gukomeza kuko buri mwaka dukora amavuriro 5 hanyuma turifuza ko nituyarangiza tumaze kugera mu turere twose ubwo ni muri uyu mwaka tugiye kujyamo tuzakora noneho gahunda y'ubuvugizi dufatanye na Minisiteri y'ubuzima n'inama y'igihugu y'abantu bafite ubumuga n'abandi bafatanyabikorwa kugira ngo turebe ni gute noneho n'andi mavuriro yose asigaye mu gihugu ashobora gukorwa nk'uko yayandi yakozwe barebeye kuri yayandi yakozwe. So icyo twakoze rero ni kurwana n'amategeko hanyuma turwana no gusettinga modeli cyangwa se gushyiraho modeli hanyuma igisigaye abafatanyabikorwa ndetse na leta tuzatekereza hamwe uburyo n'andi mavuriro yakorwa kuko leta y'u Rwanda yabyiyemeje bitarenze 2030. Mu nama yabereye i Londres mu mwaka wa 2018 yahuzaga abahagarariye inzego zita ku bafite ubumuga niho u Rwanda rwahize uwo muhigo ko bitarenze mu mwaka wa 2030 bagomba kuba bamaze kuvugurura ibi bigo nderabuzima byose. Abatuye n'abatembera mu karere ka Nyabihu barifuza ko hashyirwa imbaraga mu ishoramari ry'amahoteli na restaurant bigezweho bishobora kuba byakwakira abasura aka karere batureye bajya gushaka izi serivisi ahandi mu tundi turere nka Rubavu ndetse na Musanze. Ni inkuru ya Robert Byiringiro. Nyabihu ni akarere kagaragaramo amahirwe menshi y'iterambere yakurura abahasura ari benshi bakifuza no kuharara.
ariko nabaje ngo burira bakajya kwirarira imusanze na Rubavu kuko na macumbi ahari ari ku rwego rwo kwakira abifite. Iyo tubonye abashitsi wenda urabona ngo ibikorwa tuba turi gukora hari gihe abashitsi baturuka muri ministeri barahantu barafata fanta bigasaba ko bajya i Rubavu cyangwa bakajya Musanze. Urumva aba bakurozinza karere kacu kanyabihu kandi akarere kacu kanyabihu nako na karere gafite ibikorwa remeze mihanda ariko ikibazo nda hoteli na restora biterwa n'imyumvire. Umuntu ugeze ku rwego rwo kubaka hoteli ahita yumva ko yayubaka i Rubavu cyangwa i Musanze. Igihombo ni kinje. Urumva hari habize hoteli bari hano hari kurumva kugira ngo abone akazi agiye kugashaka i Musanze biba biragora. Abaturage basanga igisubizo kiri mu bufatanye bw'ubuyobozi bw'akarere n'abikorera. Ubuyobozi ni ukudufasha mu myumvire. Ukudufasha mu myumvire gukangurira abikorera bari ahangaha. Bari muri kano karere bakagira imyumvire yo kuzamura amahoteli kandi arunguka. Ubuyobozi bw'akarere na PSF no gushishikariza abikorera gushora imari he mu karere kanyabihu kuko hari ubutaka bwiza hari miliyoni iprashije neza yo kubakamo ibyo bikorwa. Gusa n'abashoramari barasabwa kugirira icyizere akarere kanyabihu bagashora imari yabo mu mahoteli na resitora bigezweho nk'uko umuyobozi w'urwego rw'abikorera mu karere kanyabihu Twagiramungu Dani abishimangira. Turashaka gushishikariza abashoramari yaba bavuka muri Nyabihu batakituyemo yaba bayifitemo ibikorwa n'abandi bo hanze turifuza ko rwose mu rwego rw'ishoramari tubonye hotere mu murenge wa Kabatwa ni ku nkengero z'ibirunga cyangwa mu murenge wa Bigogwe bare ubwiza bwa Gishwati ndetse n'ikiyaga cya Kivu kiragaragara icyo gizo hotere zafasha mu bukerarugendo. Umuyobozi w'akarere ka Nyabihu Mukandayisenga Tuanete we avuga ko bakomeje ibiganiro n'abikorera mu rwego rwo kubashishikariza guhoza imbaraga. Iyo tugira ikibazo cy'amahoteli kenshi usanga iyo dukeneye ibintu bikomeye tujya mu baturanyi mu turere duturanye ariko ngira ngo nacyo tubiganiraho kenshi kandi bagenda batubwira yuko barimo bashaka uburyo baza kubikora ariko nitwebwe ba mbere cyane PSF bo kwiyubakira akarere. Muri Nyabihu habarurwa inyubako eshanu z'amacumbi hari ku rwego ruciriritse rwa Roji aho zose hamwe zifite ubushobozi bwo kwakira abantu batarenze 60. Ni mu gihe abikorera bo muri aka karere babarirwa mu 5,000. Robert Byiringiro mu karere ka Nyabihu. Naha dusoreje aya makuru mu kanya gato murakurikira ikiganiro ishusho y'icyumweru hamwe na Divin Uwayo. Andi makuru ku buryo burambuye ni ku isaha isambiri. Mukomeze kugira ibihe byiza.